Muri ino minsi haragaragara abahanzi bamwe bahanga ibihangano birimo ibitutsi. Ibitutsi noneho nta nubwo bigituka, wumva bituka icyo bita ikiremwa muntu, biteye ubwoba, biteye isoni. Bageze naho batuka ababyeyi b'umuntu. Sinzi, hariho indirimbo ureba umuntu ngo yahanze witwa ngo ni umuhanzi, ukibaza nk'uyu nguyu yayihanze yanyoye ibiki? Kuko umutimanama ntabwo wakubwira kuvuga biriya bintu, uzi ko bizajya public, uzi ko bizajya abana bawe bazabibona, umugore wawe azabibona. Hari igihe wibaza ati yari yanyoye ibiki uyu muntu ajya guhanga ibi bintu? Ugasanga aho kugira ngo ahange igihangano kizima, ahubwo arahanga ibikorwa bigize ibyaha. RIB rero irihanangiriza abo bantu bose bari bwiyumve muri ibi mvuze. Hari abahanga bahanga ibishegu, bogeza ibikorwa by'ubwomanzi n'urukozasoni n'ubusambanyi. Noneho haje n'abahanga bahanga batuka abantu. Noneho ukumva baratuka icyo bita umubyeyi uwo ari we wese, umuntu wese ukumva yatutswe. RIB irabihanangiriza, irabaha ubutumwa bwo kugira ngo babivemo, bahange ibihangano bizima. Naho guhanga ibihangano birimo ibitutsi bitesha agaciro ikiremwa muntu, birimo kwandagaza ikiremwa muntu, ntabwo RIB izabyihanganira. Irabibutsa ko imyitwarire nk'iyi ngiyi iganisha ku bikorwa bigize ibyaha bihanwa n'amategeko. Inama abahanzi tubagira, abahanzi baragirwa inama yo guhanga ibihangano bitabahanganisha n'amategeko.